Amakuru si meza. Hariya hirya haba hari abatipe, umva, b'Insanzimana. Biki se? Umva, nibo bashaka abasisita beza nyine tu. Bo gukora iki nyine? Bo guteretana. Nyamara ibyo bintu bujagamo by'abahungu, man, ntabwo ari byiza. None se ko marije gukura, ubwo buri kubona bazanteka ku bunani? Oya man, abahungu bashobora kugutera inda bakakwihakana. Umva se sisita, umva, ubuzima bwiza bwose ubugirana n'umusore, man. Man, bashobora kugutera inda bakakwihakana, bamara kukwihakana ugasanga ni wowe uri kwigora, kandi yaraguteteshaga nyine uko ushaka aho atari yagutera iyo nda. Rero nushaka ubirinda. Umva se, ababyaye mbarusha iki? Ubarusha iki? Ubwo tugenda tugiye kwirebera. Ushobora kwiringira abo bahungu bafite nabo ibyo bagushakaho, nibamara kubibona bazakujugunya nk'umwanda. Ego, nibanjugunya nzabona abandaruza amazi. Abakuraruza kandi utwite iyo abahungu inda, ni ndetse wakwemera utwite? None se ababyaye mbarusha iki? Ubarusha yuko uri isugi. Aha nangwa nawe, man. Umva, icya mbere ni umusore, man. Gute se icya mbere ari umusore gute? Ehehe, byihorere tu. Ah, ngo genda nyine mu kazi kawe, ugenda. Reka nigire kwirebera icyo hariya hirya. Sawa nyine. Rero man, aho nabwiye musaza hano muri karite hano hirya. Ariko ceceka, mwebwe musigaye murajya. Hari ahantu nabonye akuki hano hirya kameze neza burundu. Wakandagiye. Uramera nk'iki gisigaye gitinya abakobwa, none usigaye ubona abakobwa. Niko kimeze, turacirukana mu mudugudu rero. Dore. Nyine rero nk'abano niki gusetsa. Gisigaye Yaza kiragashaka. akakwanga na bino byanga, akaba ari we yikundira. Noneho wowe ukuntu bimeze. Ubwo se aca? Noneho gisigaye kirebana. Ntabwo bakireba ku myenda. Bareba kuki? Buno basigaye bariya, niyo waba wambaye nabi, niyo waba uri urusaza ufite ikofi. Mbese reba. None njye Reba ahantu nabuze byose. bamukundiraga, reba izi nkweto ziwe ndagaza. Nyine bano ni nk'umukomediye. Reka mubireke man, tuvuge ibitanga amafaranga. Sawa rero, reka mbabwire, harongeye ntihaca umukobwa. Ndahita musifura kuko ibi bintu birandambiye mbaga. Amasefura se umubwire? Niyo namubwira ngo ndamukunda agaseka gusa, ngahita nigenda. Gisigaye kitujyana abana. Barishe. Ariko reka nze nkwereke, ndabizi hano hagiye guca abakobwa tumukanya gato, ahubwo muri Wasi none uri kure. Itonde, nanjye ndirebera, bro. Bihagarara neza turebe nyine ko twakumva. Ndigomera, hari imifuka yo gukoramo. Iyi ngiyi si ni ibi? Imifuka itarimo ikintu ntabwo iba ari imifuka. Aha si byo se mba ndi kwivugira? Cyangwa mugani wanyu mbaryane n'icyana sha. Nyine ubwo Kukuvunira mu mavi gusa, ibindi tukigenera. Reka dutegereze mbese turebe. Nkabizi se. Mbe muretse mwana, ahubwo batanungwa. Ariko mwe mwitonze turebe aho akatiraho mbese ubundi. Oya, njye wagira ngo naraganguje kandi ari ukwizinga. Komere sister we. Amasisita turi guhuza umwana ubu, ubibona se ko turi amabonsa y'aha ku mihanda? Ubundi twe ducuruza umuro. None se sister, njye rero reka nze nkwibwire. Rekana n'aba ngaba Wowe, usanga uretse nkwereke. Urumva? Mbarata sister. Mbese sinjye umubonye mbere mwana? Itonde sha, wowe ufite amafaranga yatizira hano. Mukeneye ko yirondoza? Erekana ukuboko kwawe mbere yo gushyira utugambo. Warebye hano? Reba ko wajyana itako ry'inkoko. Oya, nabanza reba. Sister, uyu mutipe ari kugushuka gusa mu kandi Uretse nkwereke. Itonde sha, ni teratera ari. Wowe wiburana, erekana ukuboko. Ruri hano. Uretse ukuboko, njyewe. Urwara rubaga impande nawe twikoze isoni. Buriya n'umwihariko wanyu ugakunda. Ubundi reka nkubwire ngo Sister we, reba. Bene aba bana bateza ibibazo. Itonde ariko. Uyu mwana nta n'imbaraga bafite. Uyu mwana yerekana ukuboko. Ukuboko buri muntu najyana akaguru nyine dushobore mu mugaba. Hari n'ijambo nakubwira ibi bitumva ugende ahubwo. Nanjye ibyo bintu ntabyumvise nabambagira. Sawa. Eh. Kujya he, man? Game over.